turabasuhuje inchuti bakunzi ba claus tv tubaye muri gahunda y'amakuru mu kinyarwanda ayo uwa kabiri itarikenye ukwakira brina n'itandatu agiye kugaruka ku ngingo z'ingenzi zikurikira perezida joseph kabila yasuhye igihugu cya tanzania bikaba byakigize igihugu cyakane mu bituranye na repubulika yiharane ya demokarasi ya congo perezida kabila agendereye nyuma y'u rwanda uganda ndetse na repubulika ya congo brazavile leta zunze ubumwe za amerika zatangaje ko nta mukozi wa leta yagambye yazizongera guha viza kandi ngo icyo cyemezo kigumaho kugeza leta yagambye yishyizeho uburyo bwo gucyura abaturage bayo batuye muri amerika binyuranyije n'amategeko mbahaye ikaze ku buryo burambuye muri gahunda y'amakuru kuri klaus tv iyi gahunda ibagiraho buri munsi kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu saa moya zuzuye z'umugoroba ngira uti kangapolo muri studio rero reka aya makuru yacu tuyahereye hanze y'imipaka y'u rwanda aho perezida wa repubulika iharanira demokarasi ya kongo joseph kabira yasuye igihugu cya tanzania akaba yagiranye ibiganiro na mugenzi we john pombe magufuri bigamije umubano no kongera ubucuruzi hagati y'impande zombi reka dukurikire aya makuru yo hanze hanyuma turagaruka n'andi makuru atandukanye tubafitiye perezida joseph kabira nyuma yo guhura nawe wereka Guta Museveni uyobora uganda bakagirana ibiganiro byamaze amasaha abiri mu gace ka kasese kari mu burengerazuba bwa uganda barebera hamwe ibibazo by'umutekano muke byugarije ibihugu byombi icyo gihe ibyari ku murongo w'ibyigwa birimo amahoro n'umutekano ibibazo bya emu makumyabiri na gatatu iyatsinzwe ariko ikaba icyibereye ku butaka bwa uganda umwuka mubi hagati y'ibihugu byombi no gushaka umuti w'ibibazo by'amashanyarazi akomeje kuba inzozi mu duce twegeranye kuri iba ibihugu byombi nyuma y'urwo rugendo rwa kabila muri uganda uyu muyobozi wa repubulika iharane ya Kongo, ya congo yaje guhurira na perezida w'u rwanda paul kagame ku mupaka munini uhuza ibihugu byombi aho baganiriye ku bijyanye no kunoza umubana w'ibihugu byombi ubucuruzi bwambukiranya imipaka umutekano gucukura gaze metani yo mu kiyaga cya kivu ndetse n'ibindi perezida joseph kabira nyuma yo kugirana ibiganiro n'aba bakuru b'ibihugu byombi ubu ari mu ruzinduko rw'iminsi itatu muri tanzania aho kuri uyu wa kabiri yagiranye ibiganiro na mugenzi we john pombe magufuri ku mubano w'ibihugu byombi n'ubucuruzi perezida kabira wakiriwe muri tanzania ejo kuwa mbere mu gitondo biteganyijwe ko muri uru ruzinduko azasinywa amasezerano y'ubufatanye hagati y'ikigo gishinzwe ibyambu muri tanzania tpa ni ishyirahamwe ry'abacuruzi bo muri congo fesi agamije imikoranire ihamye mu bucuruzi repubulika iharanira demokarasi ya kongo ihuza umupaka na tanzania mu burengerazuba bwayo perezida kabira ari muri tanzania mu gihe imvuru za politiki zikomeje mu gihugu cye zimaze gufata indi ntera aho abatavuga rumwe nawe bamusaba kurekura ubutegetsi mu kwezi kukuboza wa bibiri na cumi n'itandatu nk'uko itegeko nshinga biteganya tanzania ibaye igihugu cya kane mu bituranye na repubulika iharanira demokarasi ya kongo perezida kabira agendereye nyuma y'u rwanda uganda ndetse na repubulika ya kongo brazavire leta zunze ubumwe za amerika zatangaje ko nta mukozi wa leta ya gamba yazizongera guhaviza ngo iki cyemezo kandi iza kugeza leta ya gamba ishyizeho uburyo bwo gucyura abaturage bayo batuye muri amerika binyuranyije n'amategeko gamba ishinjwa kwanga kwakira abaturage bayo bagera ku bihumbi bibiri amerika yirukana ku butaka bwayo inzego z'umutekano muri amerika zivuga ko uyu mwanzuro ufashwe nyuma y'aho leta ya ya itereye utwatsi amasezerano bagiranye yo kwakira abaturage bayo itangazo ryashyizwe ahagaragara na leta zunze ubumwe za amerika rigira riti tariki ya mbere ukwakira bibiri na cumi n'itandatu ambasade ya amerika i banjuru ihagaritse viza ku bakozi ba leta yagambi ya bose abafite aho bahuriye n'imirimo ya leta abafasha babo ndetse n'abana babo kugeze iyi leta yubahirije amasezerano umubare w'abanyagambia bagombaga koherezwa na amerika gusubira iwabo wamaze guhabwa ibikenewe byose bizabafasha mu nzira gusa gutaha ntibishoboka mu gihe leta ya gambia itarubahiriza ibyo isabwa birimo gutanga impapuro z'inzira n'ibindi nkenerwa kugeza maginga ya yinangiye kubitanga gambia ibaha igihugu cya mbere gihuye n'iki kibazo cyo gufungirwa viza mu myaka cumi n'itanu ishize byaherukaga muri bibiri na rimwe kuriguyana igihugu giherereye muri amerika y'epfo itarubahirije amasezerano yari ifitanye na amerika bigatuma ifatirwa iki cyemezo umujyanama wa ambasade yagambiye muri leta zunzu ubumwe za amerika hamba mane yatangaje ko igihugu cye cyubaha amategeko ya amerika kandi ko bazakomeza gukorana bya hafi cyane cyane kuri iki kibazo raporo iherutse gushyirwa ahagaragara ivuga ko abanyakiba bagera ku bihumbi mirongo itatu benshi muri wabashinjwa ibyaha baheze mu keragati nyuma y'aho leta ya kiba yanze kubakira mu gihe amerika yari ibacumbikiye iyo abirukanye ku butaka bwayo ubushinwa buza ku mwanya wa mbere mu kwihakana abaturage babwo baba birukanywe muri amerika mu gihe gambiza ku mwanya wa cumi na rimwe ni raporo yashyizwe ahagaragara na jessica vugani wari uyoboye itsinda ry'inzobere ryakoze ubu bushakashatsi perezida wa gambia yahayajyame ari mu majwi y'abashinjwa kugira uruhare mu gutuma umubare w'abanyagambia batoroka igihugu gihugu wiyongera ngo kuko nta ngamba afata hazakemura ikibazo cy'ibura ry'akazi n'ubwo bimeze bityo ariko we ikimuraje ishinga ni ukongera kwigumira ku mwanya wo kuyobora iki gihugu muri mande izaba ari iya gatanu kuko yatangiye kuyobora mu gihumbi kimwe magana cyenda na mirongo icyenda na kane inteko ishinga amategeko y'umuryango bw’u Burayi nayo yemeje ko gambia iza ku isonga mu bihugu bifite abaturage benshi bahungiye uburayi ngo hagendewe ku ijanisha kuko ubusanzwe gambia ituwe n'abaturage batageze no kuri miliyoni ebyiri bibutse ko hari amakuru ya TV mukomeje gukurikira bagera buri munsi kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu saa moya zuzuye z'umugoroba kubo aya makuru aba yacitse ariko mushobora kongera kuyakurikira ku munsi ukurikiyeho ku isaha y'isa tatu z'igitondo reka mbere ko dukomeza n'andi makuru tubafitiye tubanze dufate akaruhuko gatoya dutumikire n'abadutumye hanyuma tugaruke tubagezaho andi makuru tubafitiye reka amakuru yacu tuyakomereze hano i kigali aho minisiteri y'ubutabera iburira abahesha b'inkiko batari umwuga bakira ibihembo mu irangizwa ry'imanza kuzongera gufatirwa muri iri kosa azahanwa bikomeye mu bihano bateganyirijwe hakaba harimo n'ibihano byo kwirukanwa burundu reka ata sevizi yaremye akomeze n'ibindi kuri iyi nkuru nk'uko byagiye bigaragara ku bahesha b'inkiko batari abaumwugaho basabga ibihembo mwirangisa ry'urubanza mu gihe abahabwa ibihembo ari abahesha b'inkiko b'umwuga bongeye kwihanangirizwa na minisiteri y'ubutabera ko batemerewe guhabwa igihembo icyo ari cyo cyose dore ko abahesha b'inkiko batari abaumwuga bahembwa na leta nk'uko yankurije odete umuyobozi uhagarariye ishami rishinzwe kwegereza ubutabera abaturage muri minisiteri y'ubutabera abitangaza mu rwego rw'imyitwarire ndetse hari n'ibihano biteganirizwa abakozi mu rwego rw'imyitwarire ariko noneho nk'icyo ngicyo cyo kuvuga kwakira igihembo urumva ko cyo kiba kirenze no kuba ikosa ryo mu rwego rw'akazi kiba kibaye na ruswa kandi ruswa n'icyaha gihanwa n'amategeko rero umuntu ashobora no gukurikiranwaho mu nkiko kuri icyo cyaha cy'itegeko icyaha cya muhama akabihanirwa ndetse akanirukanwa mu mirimo isa kuba minisiteri y'ubutabera yahagurukiye iki kibazo cyakunze kuvugwa ku bahesha b'inkiko batarabumuga abanyamategeko nabo bemeza ko bakomeje guhabwa ibihembo kandi bahembwa na leta byakabaye bifatwa nka ruswa aha metri habimana vedasi perezida w'urugaga rw'abahesha b'inkiko bumuga we ashimanira ko byatuma umuturage habura ubu ni ukuvuga ko izo nshingano aba yahawe zo kurangiza imanza ziba ziyongera ku nshingano yasanganywe aba agomba guhabwa rero igihembo gisanzwe kijyanye n'imirimo afite iyo ageretseho rero kuba agiye gukora uwo murimo wundi akaka amafaranga urumva kiba ari ikibazo gikomeye cyane ariko itegeko riteganya uburyo bene abo ngabo bakurikiranwa iratekereza minisitiri w'ubutabera arabizi kandi afite ukuntu bikurikirana ibi kandi byagarutsweho na minisitiri Johnson urusinge ubwo yakiraga indehereza z’abahesha b'inkiko bumuga abatarabumuga ndetse na ba noteri ba leta bagera ku ijana na mirongo itanu n'umunani akaba yabasabye gukurikiza amategeko ndetse no guharanira ubutabera bw'abanyarwanda abahesha b'inkiko abatarabumuga ni abakozi ba leta bahemberwa imirimo bakora bityo ntibakwiye kwakira igihembo icyo ari cyo cyose n'uwo barangije urubanza gusa abahisha b'inkiko bo batunga agatoki uburemere bw'ibibazo bashingwa mu gihe barangiza imanza bimwe bisaba ubushobozi bwinshi ari nayo mpamvu abenshi muri bo basaba ibihembo batitaye ku musharaha bagenerwa na leta kuko no muri ibyo itegeko ryarabiteganyije kuko bazi yuko nabyo bibamo mu by'ukuri rero izo ni imbogamizi nyinshi cyane kuko no mu gihugu birazwi ko hari imanza nyinshi ziba zitararangijwe kugez mu rwanda habarirwa abahesha b'inkiko batarib'umwuga basaga ibihumbi bibiri magana atandatu ndetse n'abahesha b'inkiko b'umwuga bagera kuri magana ane nyamara abahesha b'inkiko b'umwuga bakaba bakomeje kugaragaza impungenge z'ubuke bw'ibihembo bahabwa ugihe barangiza imanza zabo aho bahabwa n'ibura ibihumbi magana atanu by'amafaranga y'u rwanda aya mafaranga akaba hazitira benshi mu bafite imanza zitararangizwa minisiteri y'ubutabera ikaba ikwiriye gushyiraho iteka amabwiriza ndetse n'ibyemezo bidahutaza akazi k'abahesha b'inkiko ndetse n'abaturage muri rusange turagana ku musozo w'amakuru twe twabateguriye ariko mbere yuko dushyiraho akadomo reka tubanze tubibutse zimwe mu ngingo z'ingenzi aya makuru yacu yibanzeho perezida joseph Kabila yasuye igihugu cya tanzania bikaba byakigize igihugu cya kane mu bituranye na repubulika iharanira demokarasi ya kongo perezida Kabila agendereye nyuma y'u rwanda Uganda ndetse na repubulika ya kongo burazavire leta zunze ubumwe za amerika zatangaje ko nta mukozi wa leta yagambye zizongera guha viza kandi ngo icyo cyemezo kigumaho kugeza leta yagambye yishyizeho uburyo bwo gucyura abaturage bayo batuye muri amerika binyuranyije n'amategeko ni ku isa ntoya zimaze kurengaho iminota cumi n'itandatu dusorejeho gahunda yacu amakuru mu kinyarwanda hano kuri klaus tv mu izina rya ekipe ngari yamfashe kugira ngo aya makuru habashe kubageraho reka tubashimire mwese mwafashe umwanya mukadukurikira tubararikire n'ibindi biganiro bitandukanye claustin TV abateguriye mu kanya hari the profile iza gukurikirwa na gemoni ku isaha y'i saa tatu muza kugezwaho na kabera fisi gahunda nk'iy'amakuru tuzasubire ku munsi w'ejo ku isamu mu yazuzuye z'umugoroba gusa nibutsa abatabashe gukurikira aya makuru ko ku munsi ukurikiyeho aya makuru bongera kuyakurikira ku isaha y'i saa tatu huza mu gitondo bayibaye mugire ibihe byiza